Muraho neza, murakaza neza kuri YouTube channel yacu yitwa Amategeko y'Umuhanda Traffic Rules. Nk'uko bisanzwe rero, tugenda kuri iyi YouTube channel yacu tubashyiriraho amasomo atandukanye ajyanye n'uburyo bwo kubona impushya zo gutwara ibinyabiziga, tunafatanya gukosora ibizamini biba byagiye bikorwa mu turere dutandukanye, ibizamini by'uruhushya rw'agateganyo rwo gutwara ibinyabiziga. Muri aka kanya rero tugiye gufatanya gukosora ikizamini cyakozwe ku itariki ya mbere, cyakorewe mu karere ka Nyarugenge ku Muhima. Nk'uko bisanzwe rero dusanzwe tubigenza, ufata agakaramu n'urupapuro, ukagenda nawe usubiza, noneho twe twakosora ukareba niba ari wowe bahaye icyo kizamini amanota wari kugiramo. Dutangiye n'ikibazo cya mbere kirabaza kiti: uretse mu mijyi, ku yindi mihanda yagenwe na Minisitiri ushinzwe gutwara ibintu n'abantu, uburemere ntarengwa bwemewe ku binyabiziga bifatanye bifite imitambiko itatu ni: A. Toni 12, B. Toni 16, C. Toni 10, D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano rero igisubizo ni A. Toni 12. Ikibazo cya kabiri kiravuga ngo uturebanyuma dukoreshwa: A. Kwireba, B. Kugenzura ibigendera mu muhanda inyuma, C. Kureba abicaye inyuma, D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ndibutse ko iyo bavuze uturebanyuma ni retroviseur. Hari abantu kubera ko wenda ikinyarwanda kiba gisa n'igicanganye cyo mu mategeko y'umuhanda, utwo nitwo bita utureba nyuma. Hano rero igisubizo ni B. Kugenzura ibigendera mu muhanda inyuma. Nicyo uturebanyuma tumaze ku kinyabiziga. Igisubizo ni B. Ikibazo cya gatatu: umuyobozi usunika ipikipiki agomba gufatwa nka: A. Umunyamaguru, B. Umuyobozi w'ikinyabiziga, C. Umugenzi, D. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Hano iyo bavuze ipikipiki baba bavuze moto. Moto niyo yitwa ipikipiki. None umuyobozi uyisunika agomba gufatwa nk'iki? Hano rero igisubizo ni B. Afatwa nk'umuyobozi w'ikinyabiziga. Wenda urugero, niba wenda esanse wenda igushyiriyeho, cyangwa se ipine riratobotse, cyangwa se igize ubundi bupfu busanzwe buba ku binyabiziga bya moteri, icyo gihe ukayisunika, ese icyo gihe uzubahiriza amategeko y'abanyamaguru? Uzubahiriza amategeko y'ibinyabiziga? Bizagenda gute? Ni ukuvuga ngo hano kuba yapfuye bari kuyisunika ntago bituma ihinduka igare. Oya, ntago ihinduka igare,
iba ikitwa ikinyabiziga. Niyo mpamvu rero n'ugisunitse agomba gufatwa nk'umuyobozi w'ikinyabiziga. Urugero mu muhanda bashobora kubona urayisunitse, abapolisi bariya twita abakozi babifitiye ububasha, bariya bapolisi bo mu muhanda, akaguhagarika akakubwira ngo zana perime yawe. Ntabwo uzavuga ngo kubera ko yapfuye ngo nagombaga kuyisunika nta perime mfite. Oya, tumaze kumva ko iyo umuntu usunitse ipikipiki afatwa nk'umuyobozi w'ikinyabiziga, kandi umuyobozi w'ikinyabiziga ntashobora kugenda na rimwe mu muhanda adafite kandi atitwaje uruhushya rwa burundu rwo gutwara ibinyabiziga rutangwa na polisi y'igihugu. Hano rero kuri iki kibazo batubajije igisubizo ni B, umuyobozi w'ikinyabiziga. Dukomeje n'ikibazo cya kane cyerekeye icyapa. Kiravuga ngo iki cyapa gisobanura A, ntihanyurwa n'abanyamaguru. B, akayira k'abanyamaguru. C, aho abanyamaguru bambukira. D, B na C ni ibisubizo by'ukuri. Ubwo kuri ka gapapuro kawe urandikaho arufabe ubona ariyo ihuye n'iki cyapa batubwiye. Hano igisubizo ni A, ntihanyurwa n'abanyamaguru. Ubwo iki cyapa kiri mu byapa bibuza. Ibyapa bibuza rero biteye gute? Ibyapa bibuza bifite ishusho y'ingasire ari rwo ruziga, umuzenguruko utukura, ubuso bwera, ikirango cy'umukara. Hano rero igisubizo ni A, ntihanyurwa n'abanyamaguru. Ikibazo cya gatanu. Ibinyabiziga bikurikira bigomba kugira ibikoresho by'ihoni byumvikanira mu ntera ya metero 20. A, amapikipiki. B, velomoteri. C, ibinyabiziga bigendeshwa na moteri bidapakiye. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano igisubizo ni B, velomoteri. Ni ukuvuga ngo ihoni rya velomoteri ryumvikanira ku ntera ya metero 20. Ni ukuvuga ngo velomoteri iyo uvugije ihoni ryayo, umuntu uri mu ntera ya metero 20 agomba kuba yumva iryo honi ry'iyo velomoteri. Hano rero igisubizo ni B. Igisubizo ni B. Ikibazo cya gatandatu. Icyapa cyerekana ahantu hagenewe guhagararwamo n'imodoka nini zagenewe gutwara abantu. Kirangwa n'ubuso bw'amabara akurikira: A, ubururu. B, umweru. C, umutuku. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ubwo urareba ukurikije uko wize ibyapa, urebe ngo ese iki cyapa gifite ubuso bufite irihe bara. Hano igisubizo ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo, kuko iki cyapa gifite ubuso bw'umuhondo, gifite ubuso
bw'umuhondo. Mbibutse ko iyi ari YouTube channel yacu yitwa Amategeko y'Umuhanda Traffic Rules. Wakanda subscribe, ugakora share na like kugira ngo amasomo ajye akugeraho utabanje gushakisha. Igihe cyose dushyizeho isomo uhita uribona. Hano rero igisubizo baduhaye ngo ni D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo kubera ko iki cyapa ubuso bwacyo ni umuhondo. Twebwe hano iyo dufatanya gukosora ibizamini, aho baba barasubije ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo, turafatikanya tugashaka cya gisubizo kugira ngo mu kizamini wowe uzakora utazasanga bagishyizemo ukakibura kandi byagakwiye kuba wakize wakimenye. Iki cyapa rero gifite ubuso bw'umuhondo. Ikibazo cya karindwi. Ikibazo cya karindwi kiragira kiti: nijoro igihe ijuru rikeye, itara ribonesha icyapa kiranga nimero y'ikinyabiziga rigomba gutuma izo nimero zisomerwa nibura mu ntera ikurikira: A. Metero 150, B. Metero 50, C. Metero 20, D. Metero 10. Hano mbibutse rero kugira ngo urebe niba koko ibyo wasubije ari byo, wowe usoma ikibazo mbere y'uko wumva igisubizo twatanze, ukabanza kuri ka gapapuro kawe ukandikaho arufabe, noneho ugakomeza ugapureyinga videwo ukumva noneho igisubizo twatanze, wowe ukiha amanota ukareba niba igisubizo wanditse kuri ka gapapuro kawe gihuye n'icyo twe twatanze, kugira ngo umenye ese iki kibazo nari kugikora cyangwa cyari kunanira. Iyo usanze cyakunanira rero uhita ukigiraho ukacyumva ukakimenya kugira ngo mu kizamini uzahabwa batazakizana kikakuyobera. Iyo bavuze rero icyapa kiranga nimero y'ikinyabiziga ni purake. Hano rero igisubizo ni C. Metero 20. Ni ukuvuga ngo iri tara ribonesha iki cyapa rigomba gutuma iki cyapa gisomerwa nibura mu ntera ya metero 20. Ni ukuvuga ngo umuntu uri muri metero 20 aba ashobora kubona inyuguti n'imibare bigize purake. Hano igisubizo ni C. Metero 20. Ikibazo cya 8. Amatara ndangaburumbarare agomba kubonwa nijoro igihe ijuru rikeye n'umuyobozi w'ikinyabiziga kiri mu ntera ya A. Metero 50 nibura, metero B. Metero 10, C. Metero 150, D. Metero 200 nibura. Ubwo ukurikije uko wize ibyerekeye amatara, urareba uvuge ngo aya matara ese agaragarira mu ntera ingana gute. Hari videwo dufite twakoze iri hano kuri YouTube channel yacu yerekeye amatara y'ibinyabiziga. Ubwo niba warayikurikiye urahita wumva neza aya matara ayo ariyo
n'intera agaragariramo. Hano rero igisubizo ni D, metero 200 nibura. Aya matara ndangaburumbarare agaragarira mu ntera ya metero 200. Ibinyabiziga byose rero ntabwo bishyirwaho aya matara ndangaburumbarare. Ibinyabiziga bishyirwaho amatara ndangaburumbarare ni ibinyabiziga bifite ubugari bungana na metero 2 na santimetero 10. Nibyo binyabiziga bishyirwaho amatara ndangaburumbarare. Mbibutse ko hano iyo wumva utari gusobanukirwa neza n'ikibazo, ubyandika muri komenti, noneho tukaguha ubusobanuro bwisumbuyeho kubwo twari twatanze. Ikibazo cya 9. Imizigo yikorewe n'amagare, velomoteri, amapikipiki, ibinyamitende by'ibiziga 3 cyangwa 4 bifite cyangwa bidafite moteri. Inyuma ntibishobora kurenza ibipimo bikurikira: A. santimetero 20, B. santimetero 30, C. santimetero 50, D. santimetero 60. Ubwo kuri ka gapapuro kawe uko ukurikiza wize icyerekeye imizigo, kuri ka gapapuro kawe urandikaho inyuguti ihuye n'igisubizo uko ikibazo kibazwa. Ni ukuvuga ngo hano igisubizo ni C, santimetero 50. Ikibazo cya 10. Iyo nta mategeko awugabanya, by'umwihariko umuvuduko ntarengwa w'amapikipiki mu isaha ni: A. kilometero 25 mu isaha, B. kilometero 70 mu isaha, C. kilometero 40 mu isaha, D. nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ubwo ukurikije uko wize ibyerekeye umuvuduko n'umwanya mu muhanda, ubwo urareba umuvuduko nyakuri w'amapikipiki. Hano igisubizo ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo, kuko umuvuduko ntarengwa w'amapikipiki ni kilometero 80 mu isaha. Kilometero 80 mu isaha niwo muvuduko w'amapikipiki. Ikibazo cya 11. Amatara maremare y'ibara ryera cyangwa ry'umuhondo agomba nijoro, igihe ijuru rikeye, kumurika mu ntera ikurikira ku binyabiziga bifite moteri itarengeje ingufu zigera kuri santimetero kibe 125. A. metero 100, B. metero 75, C. metero 25, D. nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Iyo bavuze amatara maremare,
aba ariyo matara y'urugendo ku kinyabiziga. Hano igisubizo ni B, metero 75. Ubusanzwe amatara maremare ariyo matara y'urugendo ku kinyabiziga amurika mu ntera ya metero 100. Amurika mu ntera ya metero 100 imbere y'ikinyabiziga. Ni ukuvuga ngo ikintu kiri muri metero 100 uba ukibona neza uko cyakabaye. Hano rero iyo ikinyabiziga gifite moteri itarengeje santimetero kibe 125, icyo gihe amatara y'urugendo ariyo matara maremare y'icyo kinyabiziga ntabwo amurika muri metero 100, ahubwo amurika mu ntera ya metero 75. Ikibazo rero bari batubajije ni icyo ngicyo. Igisubizo ni B, metero 75. Ikibazo cya 12. Iyo ubugari bw'inzira nyabagendwa igenderwamo n'ibinyabiziga budahagije kugira ngo bibisikane nta nkomyi, abagenzi bategetswe: A, kunyura mu nzira z'impande z'abanyamaguru, B, guhagarara aho bageze, C, koroherana, D, gukuraho inkomyi. Hano igisubizo ni C, koroherana. Ni ukuvuga ngo iyo ubugari bw'inzira nyabagendwa budahagije, abayobozi b'ibinyabiziga baba basabwa koroherana. Igisubizo ni C, koroherana. Ikibazo cya 13. Icyapa kivuga ko hatanyurwa mu byerekezo byombi kirangwa n'ubuso bw'ibara rikurikira: A, umukara, B, umweru, C, ubururu, D, umutuku. Nk'uko rero amoko 5 y'ibyapa twayize, tukiga uburyo biteyemo, ubwo urareba umenye ngo ese iki cyapa kiri mu buhe bwoko bw'ibyapa, nurangiza umenye ngo ese ubwo maze kumenya ubwoko bw'ibyapa, iki cyapa bambwiye kiri mu buhe bwoko bw'ibyapa, noneho uze kureba ubone gusubiza. Hano igisubizo ni B, umweru. Ni ukuvuga ngo icyapa kivuga ko hatanyurwa mu byerekezo byombi kirangwa n'ubuso bw'ibara ryera. Hano igisubizo ni B. Ubwo kiri mu buhe bwoko? Kiri mu bwoko bw'ibyapa bibuza. Hano igisubizo ni B, umweru. Ikibazo cya 14. Iyo tumuritswe n'amatara y'urugendo y'ikinyabiziga, utugarurarumuri tugomba nijoro, igihe ijuru rikeye, kubonwa n'umuyobozi w'ikinyabiziga kiri mu ntera ikurikira: A, metero 100, B, metero 150,
C metero 200. D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Baravuga ngo iyo tumuritswe n'amatara y'urugendo y'ikinyabiziga, utugarurarumuri. Ese akagarurarumuri ni iki? Akagarurarumuri ni akantu karabagirana gasubiza imirasire y'urumuri ku kintu kiyohereje. Utwo tugarurarumuri rero dushyirwa ku kinyabiziga gute? Imbere tugomba kuba dusa n'umweru, inyuma tukaba dusa n'umutuku, mu mbavu z'ikinyabiziga tukaba dusa n'umuhondo. None ngo iyo tumuritswe n'amatara y'urugendo y'ikinyabiziga tugaragarira cyangwa se tubonekera mu ntera ingana gute? Hano igisubizo ni B metero 150. Ni ukuvuga ngo amatara y'urugendo iyo amuritse ku kagarurarumuri kagaragarira mu ntera ya metero 150. Igisubizo hano ni B metero 150. Mbibutsa abatarakora subscribe kuyikora kugira ngo dufatanye kujya twiga amategeko y'umuhanda n'ibindi bibazo byose bijyanye nayo. Ikibazo cya 15. Icyapa kibuza kunyura ku binyabiziga byose uretse ibinyamitende 2 n'amapikipiki adafite akanyabiziga ku ruhande, gifite ibimenyetso by'amabara akurikira: A umweru n'umukara, B umutuku n'umukara, C ubururu, D A na B ni ibisubizo by'ukuri. Babandi hano rero bajya babaza ngo mbese ko batashyizeho ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ahangaha nyine niho ruba ruzingiye, ubwo byanga bikunda igisubizo kiba kirimo, biba bisaba kuba ibintu byumva neza, warabyize neza, warabisobanukiwe rwose. Icyo biba bivuze hano ntabwo aba ari ukuvuga ngo ikibazo giteguye nabi cyangwa se bibeshye, oya, ahubwo kiba giteguye neza, ahubwo byanga bikunda igisubizo kiba kirimo mu byo batanze. Hano igisubizo ni B umutuku n'umukara. Umutuku n'umukara, igisubizo ni B. Ikibazo cya 16. Nijoro amatara yo kubisikana y'ibara ryera cyangwa ry'umuhondo agomba igihe ijuru rikeye kumurika mu muhanda nibura mu ntera ikurikira: A metero 100, B metero 50, C metero 40, D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Iyo bavuze amatara yo kubisikana niyo matara magufi. Iyo bavuze amatara yo kubisikana niyo matara magufi. Iyo bavuze amatara y'urugendo niyo matara maremare ku kinyabiziga. Hano rero batubajije ngo amatara yo kubisikana nijoro amurika mu ntera ingana gute? Hano
igisubizo ni C, metero 40. Ni ukuvuga ngo amatara yo kubisikana ariyo magufi amurika imbere y'ikinyabiziga mu ntera ya metero 40. Bivuze ngo ikintu kiri imbere yawe mu ntera ya metero 40 uba ukibona neza. Hano igisubizo ni C, metero 40. Ikibazo cya 17 kiragira kiti: mbere yo kunyura ku muyobozi w'ikinyabiziga cy'imitende ibiri, ngomba gucana akarangacyerekezo k'ibumoso? A, yego buri gihe. B, yego igihe hari ikinyabiziga kinkurikiye. C, yego iyo nkurikiwe n'ibindi binyabiziga by'imitende ibiri. D, oya nta na rimwe kunyura ku binyabiziga by'imitende ibiri. Hano igisubizo ni A, yego buri gihe. Ni ukuvuga ngo igihe cyose ugiye kunyura ku kindi kinyabiziga ugomba gucana itara ndangacyerekezo ry'ibumoso, kuko uba witije igisate cy'umuhanda kiri ibumoso bwawe, kandi uba wereka wa muyobozi ugiye kunyuraho ko watangiye kumunyuraho. Ko watangiye kumunyuraho. Hano rero igisubizo ni A, yego buri gihe. Ni ukuvuga ngo igihe cyose ugiye kunyuranaho ugomba kubikora ubyerekanisha itara ndangacyerekezo. Ikibazo cya 18, ahatari mu nsisiro umuvuduko ntarengwa mu isaha wa velomoteri ni A, kilometero 50. B, kilometero 40. C, kilometero 30. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano igisubizo ni A, kilometero 50. Ni ukuvuga ngo iyo ahatari mu nsisiro umuvuduko wa velomoteri ni kilometero 50 mu isaha. Niyo mpamvu hano igisubizo ari A, kilometero 50. Ikibazo cya 19. Ikibazo cya 19 kiravuga ngo nibura ikinyabiziga gitegetswe kugira uduhanagura kirahuri tungahe? A, 2. B, 3. C, 1. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano igisubizo ni C, nibura 1. Kuvuga ngo ikinyabiziga gitegetswe kugira uduhanagura kirahuri nibura 1. Hano rero igisubizo ni C, 1. Ikibazo cya 20, ubwo nicyo kibazo cya nyuma kuri iki kizamini, kiratubwira ngo uburyo bukoreshwa kugira ngo ikinyabiziga kigende
gahoro. Igihe feri idakora neza babwita A. Feri y'urugendo. B. Feri yo guhagarara umwanya munini. C. Feri yo gutabara. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Nk'uko twabyize rero twize amoko ya feri, ubwo urareba muri feri wize urebe ngo ese ni iyihe feri ikoreshwa iki gihe batubwiye. Hano igisubizo ni C. Feri yo gutabara. Feri yo gutabara. Hari videwo twakoze yerekeranye na feri, ubwo nayo iri hano kuri YouTube channel yacu yitwa Amategeko y'Umuhanda Traffic Rules, ubwo iryo somo naryo waryiga ukareba ibibazo byose bakubaza ku byerekeye feri. Ku buryo rwose ikibazo cyose bakubajije uba warakize muri iyo videwo. Mukomeze kugira ibihe byiza. Iki ni ikizamini cyakozwe tariki ya mbere, cyakorewe mu karere ka Nyarugenge, ubwo ni ku Muhima. Ubwo noneho urareba uvuga uti ese iki kizamini yaba ari njye wagikoze nari kugira amanota angahe? Ubundi ukareba ukavuga uti aho ntabyumvaga n'aha n'aha mbashije kubyumva. Iyo rero udasobanukiwe neza, ubusobanuro twatanze butakunyuze neza, utwandikira muri komenti ukatubaza, tukagufasha ku buryo burushijeho. Mbashishikariza gukora subscribe, share na like kugira ngo amasomo yacu dushyira hano kuri YouTube channel yacu yitwa Amategeko y'Umuhanda Traffic Rules ntajye agucika. Murakoze, mukomeze kugubwa neza.